Iyobokamana ni imwe mu ngingo ikunze kutavugwa rumwe ikanateza urujijo muri benshi, kandi bitewe n'ibivugwamo. Inkuru zivuga ku bantu bagize amabonekerwa bagakora n'ibitangaza ni zimwe mu nkuru zikunze guteza abantu urujijo. Mu gitabo cyumbatiye amateka y'isi, mureke natwe twubure paje twisomera iyi nkuru. Ni inkuru igaruka ku mugore wamenyekanye nka Ellen G.White. Uyu mugore uvuga ko yagize amabonekerwa 200, akaba n'umwe mu bantu 100 batazibagirana mu mateka Amerika. Ni muntu ki? Iyi ni Radio Icyizere, nge nitwa Innocent Bimenyimana. Ikaze. Amazina yiswe n'ababyeyi be ni Ellen Gold Harmony, gusa yamenyekanye nka Ellen G.White kuko yari yashakanye na James Springer White, ahita afata izina ry'umugabo we White. Yavutse tariki 26 z'ukwezi kwa 11 mu 1827, afata tariki 16 z'ukwezi kwa 7 mu 1915. Yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ageze mu kigero cy'imyaka 9 y'ubukure, Ellen G.White yatewe ibuye mu mutwe rimuteza igikomere gikomeye kugeza ubwo yarinze asaza akibuka ubwo bubare. Ellen G.White yavuze ko ubwo bubare ari bwo bwatumye amenya Yesu Kristo, ngo kuko nta wundi wari kumukiza usibye Yesu Kristo. Wikipedia igaragaza ko Ellen G.White yagize amabonekerwa 200. Mu mwaka w'1858 yagize ibonekerwa ryaje no kuba impamvu yo kwandika igitabo cyitwa The Great Controversy, mu Kinyarwanda cyitwa Intambara ikomeye. Ni igitabo gifite page 219. Muri kino gitabo Ellen G.White avugamo kutumvikana hagati ya Satani na Kristo. Intego y'intambara ni ukwegukana umuntu. Ellen G.White ni umwe mu bashinze itorero rya Adventiste kuko niwe waduka inyigisho zishingiye ku isabato, Sabbatarianism. Mbashimiye uburyo mukomeje gukurikira gahunda za Radio Icyizere. Nge nitwa Innocent Bimenyimana. Nzamusigiza bose babimenye, nzajyandirimba agakiza kiteka kugeza ubwo bose bamenye Imana. Yamuyemo yarasayuye maze